tekereza yuri guverineri bagushyiraho bakagushyiraho ikintu cy'igihimbano nguru umuntu uteze umutekano muke mu ntara uyobora byambayeho ngira ngo nta utarabimenye ngira ngo iyo uri umuyobozi ubona ibintu byose ubona wenda ibyo urimo cyane n'ibyo witaho ariko nanone ufite n'uburenganzira bwo gutanga ibitekerezo kubaka igihugu nk'umunyarwanda ibindi bitekerezo cyangwa se ahandi ubona ibitekerezo byawe byagira akamaro ni nka hehe usibye wenda muri aha ngaha ufite mu nshingano hari n'ahandi ubona ukavuga uti ariko hano naho mbona ibitekerezo byanjye bishobora kuba ngira ngo urebye amateka yacu tubyo twanyuzemo ko twagiye twiyubaka at least mfite experience ihagije mu buzima natanga umusanzu w'ibitekerezo byanjye ngira inama urubyiruko rukibyiruka rwiga kugira ngo narwo rugerageze gukabya inzozi zarwo noneho buri wese urumva buri wese afite ambition zo kuzaba umuyobozi mukuru nkanjye ndi umuyobozi mukuru uruso none ushobora kutabigeraho ariko nubwo utabigeraho uko igihe ubyifuriza hari aho uzagira byanze bikunze hatari habi heza icyo gihe rero nk'umuntu wanyuze muri byinshi ishobora gutanga ibitekerezo byanjye muri forum z'urubyiruko zitandukanye ari na Rwanda rw'ejo tugomba kurera no guha ubumenyi burutegurira kuzayobora iki gihugu mu myaka iri imbere. Ikindi natangamo umusanzu hari inzitizi ziba zibangamiye sosiyete yacu bishingiye no ku mateka igihugu cyanyuzemo abanyarwanda banyuzemo kandi bigaragara ko hamwe na hamwe hari abatarabasha kwigobotora bene izo nzitizi zose zagaragaye mu mateka yacu nk'ubumwe n'ubwiyunge kurwanya impamvu izo arizo zose zatuma ibibazo byabo muri iki gihugu byongera kubaho gahunda ya Ndi Umunyarwanda kugaragaza ko ibiduhuza nk'abanyarwanda ari byo byinshi kurusha bitandukanya numva natanga umusanzu muri uru rwego. Nitwa Neza Valence Bava gushimira cyane uruhare ugira mu kudukurikirana gushimira cyane uruhare ugira mu gukurikirana ibyo tukugezaho umunsi ku wundi ngira ngo ubu ngubu abanyeshuri bari mu biruhuko inkuru turi kwibandaho cyane n'izijyanye n'ubutumwa bugomba kubageraho kandi bw'ingenzi bugatuma babasha kumenya uburyo bagomba kwitwara icyabateza imbere tukabatera inyota mu by'ukuri yo kugera ku iterambere tukabibatoza bakiri bato kubera ko nibo Rwanda rw'ejo nibo twifuza ko bazaba abayobozi b'igihugu. Uyu munsi rero tugiye kwifashisha murabizi ko twifashisha cyane cyane ubuhamya cyangwa testimony hanyuma rero urubyiruko cyangwa se abajene badukurikira umunsi ku wundi bakagira icyo basigarana bitewe n'uwo twaganiriye bitewe n'uwo dusangije ubuhamya bwe. Uyu munsi rero tugiye kuganiriza yitwa Bose ni Bamwe akaba yarabaye guverineri w'intara y'Amajyaruguru ubu ngubu bayobora ikigo cy'igihugu gishinzwe igororamuco ngira ngo twamuha ikaze hanyuma akadusangiza byinshi. Mwiriwe neza. Ngira ngo tubasanze mu kazi murakoze kutwakira naho mvuga ko turi bwibande cyane ku bijyanye n'ubuhamya urubyiruko rushobora kuba rwabigiraho kuduha umwanya rero nk'uyu nguyu no kubaka igihugu buryo wubatse urubyiruko wubatse igihugu murakoze kutwakira. Murakoze ndabashimiye. Twagiye tumenya byinshi bijyanye n'amateka yawe ariko wenda wafata mu ncamake nk'umunota umwe ukongera ukatwibutsa. Nitwa Bose ni Bamwe Aime papa yitwa Mbarushimana Theoneste mama yitwa Gatikiza Nyero Kadia navukiye mu ntara y'Iburengerazuba mu karere ka Rubavu nize amashuri abanza muri ntara ndetse niga kaminuza narangije muri kaminuza y'ubuhinzi n'ubworozi muri Kongo niho niga universite ndetse amashuri yisumbuye nakoze imirimo rero itandukanye mu nzego za leta nabaye umurezi mu myaka za hafi 98 99 ndetse kugeza mu mwaka wa 2000 nabaye umunyabanga nshingwabikorwa w'akarere w'ikibazo y'akarere ka Rukira muri 2000 kugeza 2001 nabaye
umuyobozi muri minisiteri y'ubuhinzi n'ubworozi ushinzwe iyamamazabuhinzi, ndetse nabaye nyuma y'aho ngaho nabaye umunyamabanga nshingwabikorwa uyahoze ari intara ya Kibungo. Imirimo namazeho imyaka 3, ndetse nza kuba umuyobozi w'akarere ka Burera. Nanone imirimo namazeho imyaka 3 n'igice, ntabwo narangije manda. Nahise ngirwa icyizere na nyakubahwa perezida wa Repubulika, angira guverineri w'intara y'Amajyaruguru. Umwanya namazeho imyaka hafi 8, 7 n'amezi ngira ngo 9. Hanyuma rero nanone nyuma y'aho ngaho nza kugira icyizere n'ubundi n'igihugu cyacu, ngirwa umuyobozi mukuru w'ikigo cy'igihugu gishinzwe igororamuco kugeza uyu munsi. Murakoze. Ngira ngo urwo n'urugendo rurerure cyane, ariko nanone umuntu yakwibaza kugira ngo umuntu agere ku ntego ye cyangwa se agere ku cyo yifuzaga, ni ibintu biba bitoroshye. Kera tutaragira kuri icyo ngicyo mwumvaga muzabiki? Kuko impamvu twahisemo kubatekerezaho nahoze mbivuga ko ari ukugira ngo urubyiruko rugira inyota, rushobore kwifuza kuzagera ikirenge mu cyanyu. Mwumvaga muzabiki mukiri batoya? Buri wese iyo yiga ukiri mu mashuri, ku ntebe y'ishuri, ugira icyo bita ambition. Ni ukuvuga ngo imigambi y'igihe kirekire. Nta muntu n'umwe ushobora kwiga ngo yumve ngo aziga aho usanzwe. Uhiga byanze bikunze uvuga ngo ndi kwiga kugira ngo ngire ubumenyi, ariko ubumenyi buzampe ubuyobozi, bumpe n'ubushobozi bwo kuba nabasha kwibeshaho. Izo ni ambition buri wese agira. Ariko by'umwihariko nyatekerezaga ko ushobora kubuza umuyobozi. Nabyumvagamo rwose, kuko no mu mashuri yisumbuye, ubwo njyaga amashuri yisumbuye, hari nagendaga mbona, nkabona za kaminuza zanjye. Urugero naguha, nigeze gutorwa kuba chef de classe mu wa mbere. Hanyuma kuri boarding bantora kuba econome. Econome ni ukuvuga ngo ni manager wa interna. Iyo mirimo nagendaga nyikora kugeza mu mwaka wa 5. Bisobanuye ko rero za nzozi zanjye zagendaga ziba impamo. Iyo wihaye intego, bituma wiha n'uburyo witwara mu buzima. Ugomba kuba ufite umuntu ufite za principles, kuvuga ngo ufite ibigomba kuranga ibyo wemera mu kazi kawe, bizagufasha kugera kuri za nzozi wifuza kugeraho. Iyo uri umuntu rero aho ngaho udafite ibikugenga, ibikuyobora, uyoborwa n'ibintu byose biza bikabaho. Iyo udafite intego ushaka kugeraho, udafite objective, udafite inzozi, udafite intumbero, ntabwo umenya uko wiha discipline, uko wiha uburyo bwo kwitwara, uburyo bw'imibanire n'abandi, uburyo bwo gukora ibyo ugomba kwirinda, indangagaciro na kirazira. Iyo uri umuntu udafite ibyo ngibyo mu buzima bwawe, uba igiyo bijya. Igiyo bijya rero ntabwo uganisha kenshi ahantu heza, uganisha ahantu habi. Nizo mpamvu rero buri wese nk'umuntu ushaka kubaho, kugira akamaro igihugu, kwigirira akamaro ubwe, agomba kuba afite ibimuranga, biranga imikorere, imivugire ye, imitekerereze ye n'imibanire n'abantu. Ngira ngo ni inama nziza, usibye ko turaza no kongera tukayishimangira mu kandi kanya kari buze tugana ku musozi w'ikiganiro. Mu buzima burya urugendo uri kurukora rwo kubaka ubuzima, byanga bikunda uhura n'inzitizi kandi zinakomeye cyane. Namwe byanga bikunda ntabwo mwazirenze, hari byinshi mwagiye muhura nabyo. Nk'izi nzitizi zikomeye zabera abandi urugero badukurikiye bakuri iki kiganiro, by'umwihariko abajene bakiri bato, inzitizi wumva zikomeye cyane zakubayeho mu buzima, ibintu bikakugora ukavuga uti none isi iranyobeye, ukiheba, ariko ubuzima bugakomeza kubera za ntego. Niba ugomba kubaho ugashaka gutera imbere, ukagira intumbero, ukumva ntazi tuzahura nazo, uba wibeshya. Kuko turi munsi ya rurema, turi hano munsi y'izuba, byanze bikunze witege ko uzahura n'imbogamizi mu buzima, uzahura n'ibizakuba mu nkokora. Icyo ukora rero ni ukuvuga ngo kugira ngo utazagamburuzwa n'izo nzitizi, ni ibihe bikoresho by'ibanze wakwifashisha kugira ngo uzahangane izo nzitizi kandi ugamije gutsinda izo nzitizi zose. Mbere wenda kuri experience yanjye, ubwo nigaga amashuri yisumbuye,
twigana n'abasore benshi, ariko muri bo ugasanga batekereza kurushinga, kubaka urugo. Ubwo ni ukuvuga ngo ushaka umugore ukabyara ukabaka urugo n'ibindi mu mashuri yisumbuye. Habayeho na influence kuvuga ngo wowe wihagaze ute, ufite izihe ntego n'ibindi. Ni nkabwira ariko njye numva atariyo priority yanjye yibanze mu buzima bwanjye. Njye ndumva shaka kuziga nkaminuza. Yes. Nkaminuza rwose amashuri menshi ashoboka. Njye numvaga no mu buzima bwanjye nshobora kuzaba n'umushakashatsi muri sciences zinyuranye. Numvaga rero iyo ntego nari mfite kujya kubaka urugo imburagihe, numvaga atari priority, atari igitigo cyanjye. Ibyo rero nabitsinze. Ndaza kwereka ukuntu nabitsinze kuko naje no kurushinga buriya nkerewe. Burya nkubwiye nkwaye nk'urugero, abana banjye bakuru urabona mfite imyaka 50, uko mbona ngafite imyaka 50, ariko abana banjye bakuru ni abana b'impanga b'abakobwa bagiye mu wa 4 bakoze cya leta senior 4. So numva ko narongoye ntinze, nashatse ntinze, nuko nari mpugiye muri byose byagombaga kumba umurongo nagenda kugira ngo nzagere ku zanzozi zanjye nari mfite. Iyo wenda ari ya mbere. Izindi nzizi zabayeho nagize ni mu kazi. Urabyumva, kuyobora abantu ntabwo byoroshye. Iteka bari ibyifuzo by'abantu benshi, rimwe na rimwe hakazamo n'abashaka gukora amakosa, ubundi ukabashyira ku murongo kugira ngo barinde ayo makosa ku nyungu zabo, aho ku nyungu z'akazi. Iteka ukaba ugaragara nk'umuntu ubangamiye inyungu z'umuntu. Iyo rero ufite uwo murongo w'imikorere wo gushyira ibintu ku murongo kugira ngo ibyo ukora byose bibe bifite agaciro bijyanye n'inshingano waba warahawe, iteka uhahurira n'abantu batakwifuriza ineza. Ibyo ugomba guhura nabyo byanze bikunze. Iyo ushatse gukora neza, ushatse kuba inyangamugayo, ushatse mbese kuba umuntu uri droit, kuko uragongana n'abantu badashaka umurongo, bashaka kwiba, bashaka gukora ibibi n'ibindi byose. Igihe mugonganye rero ni ukuvuga ngo bangamiye inyungu zabo. Iyo rero bangamiye inyungu zabo uhita uba adversaire. Ni ukuvuga ngo mu rugendo rwawe rwa politiki wagize abanzi rwose kandi ntabwo nabita abanzi, ahubwo nabo tutumvaga kimwe ibintu. Burya rero kutumva kimwe n'uwo mukorana n'uwo mufatanije ntabwo bisobanuye ko byanze kuza bari umwanzi. Hari ibyo mwamugonganiraho by'inyungu. Iyo rero zibangamiye ntabwo buri umwanzi necessary, kuko kuba umwanzi w'umuntu bijyanye n'amateka, waramuhemukiye, wamwiciye umuntu, wagize ute. Ariko iyo uvuga ngo ibiriya ntabwo bikwiriye, biri urimo ntabwo bikwiriye, binyuranije n'umurongo n'inshingano zawe, dore umurongo n'uyu nguyu, wenda umubujije kugera ku mitungo mu buryo butari bwiza, aragufata nk'umuntu umuburotse mu migambi ye rimwe utari myiza. Icyo gihe rero urumva baraba adversaire, abashakisha n'ubundi buryo bw'uko wenda yakurikiza kugira ngo asubire muri bya bintu bye bimufasha kugera ku byifuzo bye rimwe na rimwe bitari byiza. Ibyo rero bibaho iyo uyobora abantu, utegeye ko ibyo bibahura nabyo. Ariko icyanshimishije, ndashimira Imana yo mu ijuru, ndetse ndashimira n'ubuyobozi bukuru bw'igihugu cyacu bwagendaga butugira inama buri gihe. Ntabwo nigeze ngamburuzwa na bene ibyo bibazo. Narabitsindaga koko buri gihe numvaga mparanira ukuri kandi mparanira inyungu z'akazi n'inyungu rusange z'igihugu cyacu. Aho ngaho ni kuri experience wenda igendanye n'imirimo wari ufite cyane cyane ishingiye kuri politiki, ariko noneho reka tujye mu buzima busanzwe. Mu buzima busanzwe n'icyo wahuye nacyo gikomeye cyane cyane, ibyo biraza kubera isomo abana batoya bavukiye mu cyaro wenda bakahura n'ikibazo cy'uko bavutse ari abana b'abakene batishoboye, ugasanga ntibabashije kwiga ariko bari bafite inzu zo kuzaba abantu bakomeye, cyangwa se bagahura n'ibindi bibazo bikomeye. We niki byakugonze cyane mu buzima busanzwe twasangiza abandi? Icyangonze ngewe ntabwo nahuye n'ibibazo bikomeye, kuko umuryango wanjye wari wifite, wari wishoboye, ntabwo washobora kubura nk'amafaranga y'ishuri, cyangwa se ngo ube mu buzima bubi cyane kubera ubukene n'ibindi. At least umuryango wanjye wari wihagazeho, bari aborozi, dufite amatungo menshi n'ibindi byose. Ariko burya data yapfuye ndi mu wa mbere. Data ubyara yapfuye ndi mu wa mbere amashuri yisumbuye.
urumva kuva mu wa mbere kugeza igihe urangije kaminuza, mu wa mbere w'amashuri yisumbuye kugeza igihe urangije kaminuza, birumvikana ko urugendo rwari rurerure cyane. Icyo gihe rero nahuye n'imbogamizi zo kuvuga ngo ni imfubyi, nubwo imitungo yari ihari ariko nari imfubyi, ndagomba kujya kuri universite nkirwanaho. Icyo gihe byagaragaraga nkaho support yagendaga iba nkeya cyane, ku buryo washobora kugamburuzwa ugacika intege ukavuga ati ariko kubera ko ndimo niyica kandi mu by'ukuri nashobora gutaha nkabaho nk'abandi bose, nkaba mu buzima bworoshye. Icyo gihe rero buriya nahuye n'imbogamizi zo kubura financement mu bihe runaka ku universite, cyane ko niga kure y'iwacu cyane, ariko noneho ngerageza kubaka imibanire myiza n'abandi banyeshuri benshi ku buryo ubufatanye, gusangira ibibazo byamfashije mu by'ukuri kutagamburuzwa n'imbogamizi nari mpuye nazo. Zero narazitsinze kubera ko byangejeje aho narangije kaminuza ndarangiza. Gufatanya nabo gute? Urabona nk'ubu tuvuge ushobora kumara ugiye kwiga kure, ushobora kugerayo ugasanga nta financement baguhereje, nta buruse wenda ufite, ubundi ukavuga ati ariko kubera ko ndimo nica wabivamo nkagira mu bindi, nkajya mu biyobyabwenge, nkajya mu yindi myitwarire ituma udashobora kujya imbere. Ibyo rero ariko gufatanya n'abandi, ukumva inama z'abandi, ukabona experience z'abandi, mugafatanya mu buzima busanzwe. Kuko hari naho nigeze kugera n'ikaramu ubwayo, ikaramu rwose, ikaramu ngiyi ukayibura, ariko mugenzi wawe kubera bwa bufatanye yamibanire n'abandi, mugenzi wawe akaguha ikaramu, ngiyi ikaramu, gerageza utere intambwe. Icyo gihe yaguraga ngaho ikaramu? Ikaramu ntabwo nibuka neza rwose, ntabwo nibuka neza wenda, ariko yaguraga make cyane. Tekereza noneho ubwira kugeza ubwo noneho uzana ikaramu yo gukoresha, uvuga ko byari ibibazo bitoroshye. Hari naho wageraga rwose icyo gihe twandikaga, ikoranabuhanga ryataraza, twandikaga no ku impapuro za duplicata zisanzwe. Hari nk'igihe abanyeshuri baguraga nka paki y'impapuro wandikaho amasomo yose, hari n'igihe rwose wayiburaga. Iyo nigeze rwose kugira ku rwego rwaho ntashobora kubona ubushobozi bwo kugura n'iyo paki y'impapuro. Ndibuka hari ahantu ngiye gutera ibiraka, mbona ahantu bambaye impapuro zo kwandikaho, kwirwanaho ushaka ibisubizo iyo ugeze mu bibazo. Uko byagenda kose, bitewe na circonstance, ugomba guharanira kubona ibisubizo ku bibazo bikugarije, ugerageze. Ibyo rero byatumye mpangana no kwimura ibibazo byabaga bije, akaba nazo mpamvu byose bigomba gushingira kuri ya ntego, ya ntumbero wiyemeje, za dreams uba wariyemeje, ku buryo nta kintu cyagombye kuba kigutandukanya n'iyo ntumbero uba wariyemeje kugeraho. Ngira ngo reka dutange kandi kagero gato kamwe mbere yuko tujya ku bibazo bya nyuma. Wavuze uti nahuye n'ibigeragezo byinshi, igikomeye kuri wowe wumvise kigukomereye cyane kurenza ibindi kandi wanaciyemo ni ikihe? Ngira ngo ikiruta byose ni ikigeragezo nahuye nacyo ndi guverineri, nubwo ari byinshi wenda ndagiye ahora, ariko ikintu nahuye nacyo ndi guverineri byasabaga kwihangana gukomeye cyane. Amatiku, ubugambanyi n'ibindi byose, icyo kigeragezo naragitsinze, bituma ntera indi ntambwe ikomeye cyane mu buzima. Byose rwose, tekereza iyo uri guverineri bakagushyiraho ikintu cy'igihimbano ngo uri umuntu uteze umutekano muke mu ntara uyobora. Ibyo byambayeho, ngira ngo ntawe utarabimenye. Cyari ikigeragezo gikomeye cyane, yari intambara ikomeye cyane nari nshoweho, nagombaga kuyirwana. Ariko kubera ko nari mfite ukuri nyine kuri guca muzuko ndi gushya, numvaga buri gihe mfite indwara ikomeye cyane yo gutsinda icyo kigeragezo, kandi naragitsinze. Ni cyo mu bintu bikomeye byakubayeho mu rugendo rwawe rwa politiki? Rwose nicyo ngicyo, icyo cyaranshigishije cyane burya. Nuko nyine wa mugani ibyo navuze byose byo endurance, perseverance, patience,
byose iyo ubihuje hamwe ubasha gutsinda ikigeragezo. iyo rero uhura n'ibibi nanone rimwe na rimwe uhura n'ibyiza, niki cyakunyuze kuruta ibindi mu rugendo rwawe rwa politiki? Icyanshimishije kurusha byose, ibyinshi byanshimishije, ariko ikiruta byose, urabona njya kuba guverineri nari meya w'akarere ka Burera, ntararangiza manda. Ntabwo byari byoroshye kuko bujya kuva kuri meya kiriya gihe, ubundi meya kiriya gihe ari ku rwego rwa directeur general. Directeur general ni ukuvuga ngo ni umwanya uri hasi ugereranije n'indi iri hejuru yayo kwa minisitiri n'ibindi. Meya yari ku rwego rwa DG muri administration, muri rank za administration, ariko kumva icyemezo, itangazo rivuye muri perezidansi ya repubulika ngo bose ni hamwe, wari meya wa Burera abaye guverineri w'intara y'Amajyaruguru. Guverineri ni umwanya n'abantu 4 mu gihugu, ngira ngo mu gihugu cyari n'abantu 5, ariko wumva umwanya wari uriho wo kuba meya, wumvisha itangazo rivuye bukuru ngo ubaye guverineri umwe muri 5 batoranijwe mu gihugu hose. Ariko uvuye kuri imyanya yo hejuru yo ikomeye, ubudepite n'ibindi by'wenda ni deployment zisanzwe, ariko kuva kuri meya kiriya gihe ntabwo ari meya w'ubungubu. We yazamutse mu ntera ngira ngo ari ku rwego rwa secretary general cyangwa permanent secretary, ariko meya w'ikigere yari munsi y'aho ngaho. Tekereza no kuva aho ngaho ukajya mu guverineri ari ku rwego rwa ministre, kuva kuri urwo rwego kandi no mu karere navuga kakiri hasi k'icyaro, ukuvuga ngo ubaye guverineri w'intara y'Amajyaruguru. Iyo yari promotion yanshimishije cyane, yanyeretse ko igihugu kimbona mu bushobozi, nanjye bituma niyubakamo ubundi bushobozi nshingiye ariko ku cyo cyizere gikomeye nari ngiriwe na nyakubahwa perezida wa Repubulika. Rero mu byanshimishije kurusha ibindi byose muri kariyeri politiki yanjye yose nicyo ngicyo. Ngira ngo watubwiye ko ugitangira kumenya ubwenge wagiye wibonamo inzozi zo kuba umuyobozi, uza no kuza kuguhira. Watubwiraga ibyishimo wagize nyuma y'uko ubaye guverineri uvuye ku mwanya wa meya. Ni urugendo rugikomeje n'ubu ngubu uracyari muri politiki, uyoboye ikigo cy'igihugu gishinzwe igororamuco, ariko nanone za nzozi ucyumva ukizifite wumva wakwishima cyane ugeze ku ruhe rwego muri kariyeri yawe ya politiki? Ubu ngubu urwego turiho ni ugutanga umusanzu mu kubaka igihugu cyacu. Ese ibyo yagushinze iyo wisuzumye umusanzu utanga wabungana iki ugereranyije n'ibibazo bihari n'inshingano baba baraguhaye? Nicyo mparanira ni inshingano cy'abampaye. Ubumva inshingano zo kubaka ikigo ngororamuco, aho ugomba guhangana n'ibibazo by'ubuzererezi n'imyitwarire bangamiye abaturage. Bahaguye inshingano zo gushyiraho ingamba zo gukumira iyo myitwarire mu rubyiruko, mu bana b'Abanyarwanda. Bahaguye inshingano z'igororamuco, kugorora abana bangiritse kubera impamvu zinyuranye, abana bo mu mihanda, abajya mu bintu by'urumogi n'ibindi, ngo ushyiraho ingamba z'igororamuco zituma icyo kimwe cy'Abanyarwanda bagiye ku murongo, bagiye kibamarira igihugu nabo bakimarire. Bahaguye inshingano zo guharanira kubasubiza mu buzima busanzwe, gufatanya n'abandi birumvikana. Ntabwo ari misiyo yoroshye, inshingano zigoye. Rero icyo nsabwa muri izi nshingano nshyashya ni ukubasha gushyiraho uburyo gufatanya n'abandi bose inzego zose kugira ngo izi expectations z'igihugu zibashe kugerwaho. Navugaga nti byanga bikunda uba wumva nyine ka kazi kawe wakagumamo, yari ibintu byaba ari ibikunze, uba wumva wagira nko ku ruhe rwego muri kariyeri ya politiki, wumva waba wenda nk'umudepite, wumva buriya ibyo twarabirenze. Buriya iyo wageze yabaye guverineri ukaba umuyobozi mukuru ku rw'igihugu, ntabwo uba ufite za ambisiyo zindi kuko ntabwo tutakoze, sibyo? Ngira ngo guverineri ku rwego rwa minisitiri narabibaye imyaka hafi 8, nabiyo abaturage nabaye imyanya nyobora abaturage bakaba 500.
uyu munsi none nyoboye mfite izo nshingano zose nakomeje kugarukaho. Ngira ngo kinshishikaje ubu ngubu icyanshimisha so kuba ministre, sibyo? Ntabwo ari kuba ministre nabyo mbivuge, ntabwo byabikuda n'inshingano z'igihugu, n'inshingano z'igihugu waba ushinzwe. Ntabwo ari kuba depite ko nazo n'inshingano z'igihugu ushinzwe. Ariko icyanshimisha kurusha byose ni ukubona inshingano nashinzwe n'igihugu mbashije kuzikora uko bikwiye. Igihugu kikishimira ko ibibazo twari dufite bikugarije bibona ibisubizo kandi kanakabigizemo uruhare, kuko n'ubu uyoboye n'ubu ufite inkoni yo kuyobora ibyo bintu. Niba ikibazo cy'ubuzereze ari ikibazo kibangamiye sosiyete nyarwanda kikaba kiboneye ibisubizo, byanshimisha cyane kurushaho. Rero uwo musanzu no kuzuza inshingano wahawe n'igihugu, numva ari byo byishimo nagira, arizo ambition nagira at least mu kigiye ngizemo. Ibindi byo bwose buriya ibindi biza nyuma, izindi za deployment daily twebwe buriya nta nubwo tuvuga ko ari promotion, ni inshingano, guhabwa inshingano nshyashya, new assignment. New assignment. Kuvuga ngo uhawe inshingano nshyashya. Ubaye ministre rero, ubaye depite, nuvuga ngo uhawe inshingano nshyashya. Nubwo hazamo nyine byitwa kwita promotion. Ngira ngo iyo uri umuyobozi ubona ibintu byose, ubona wenda ibyo urimo cyane n'ibyo witaho, ariko nanone ufite n'uburenganzira bwo gutanga ibitekerezo, kubaka igihugu nk'umunyarwanda. Ibindi bitekerezo cyangwa se ahandi ubona ibitekerezo byawe byagira akamaro ni nka hehe? Usibye wenda muri aha ngaha ufite mu nshingano, hari n'ahandi ubona ukavuga uti ariko hano naho mbona ibitekerezo byanjye bishobora kuba. Okay, ngira ngo urebye amateka yacu ibyo twanyuzemo, ko twagiye twiyubaka, at least mfite experience ihagije mu buzima. Natanga umusanzu w'ibitekerezo byanjye, ngira inama urubyiruko rukibyiruka, rwiga, kugira ngo narwo rwigerageze gukabya inzozi zarwo. Noneho buri wese, urumva buri wese afite ambition zo kuzaba umuyobozi mukuru nkanjye, ndi umuyobozi mukuru urusa none. Ushobora kutabigeraho, ariko nubwo utabigeraho uko igihe ubyifuriza, hari aho uzagira byanze bikunze hatari habi heza. Icyo gihe rero nk'umuntu wanyuze muri byinshi, ishobora gutanga ibitekerezo byanjye muri forum z'urubyiruko zitandukanye, ari na Rwanda rw'ejo tugomba kurera no guha ubumenyi burutegurira kuzayobora iki gihugu mu myaka iri imbere. Ikindi natangamo umusanzu, hari inzitizi ziba zibangamiye sosiyete yacu bishingiye no ku mateka igihugu cyanyuzemo, abanyarwanda banyuzemo, kandi bigaragara ko hamwe na hamwe hari abatarabasha kwigobotora bene izo nzitizi zose zagaragaye mu mateka yacu, nk'ubumwe n'ubwiyunge, kurwanya impamvu izo arizo zose zatuma ibibazo byabaye muri iki gihugu byongera kubaho. Gahunda ya Ndi Umunyarwanda, kugaragaza ko ibiduhuza nk'abanyarwanda ari byo byinshi kurusha bitandukanya. Numva natanga umusanzu muri uru rwego, kumva ko ibyatandukanije amateka yacu nta gaciro bikwiye guhabwa. Ngira ngo ndagaruka buri gihe ku magambo yavuzwe na nyakubahwa perezida wa Repubulika ukomeye cyane, duhaye umurongo nk'abanyarwanda twese tugomba kuganamo. Yaravuze ngo nta bushobozi dufite bwo gusubiza inyuma ibyabaye muri iki gihugu, ahubwo dufite ubushobozi bwo kugena ejo hazaza h'u Rwanda. Kugira ngo tubigereho birasaba abayobozi n'abanyarwanda bafite ubushobozi bwo kugena ejo heza hazaza. Njye rero ndi muri abo bantu bayobotse umurongo hakiri kare, nazo mpamvu icyo mbona cyagira akamaro abantu kugira ngo nanone zazanditse tuzikureho z'ubuzima, ni ugendera kuri uwo murongo wo kureba icyiza gifitiye akamaro ejo hazaza h'igihugu cyacu. Aha rero kubera ari umurongo njye nahisemo kureba imbere,
nahisemo gutata igihe ku bidafite umumaro. Ni bimwe nigeze kugarukaho. Hari ibyo niyemeje kugendera, hari n'ibindi nahaye ikarita itukura. Ndi baha abakinnyi bayitwaye nabi. Ibyo nubwo wabigenza ute ntabwo ushobora kubinzanamo. Ibidafite umumaro rwose, bidafitiye akamaro igihugu, bidafitiye akamaro ubwanjye ku giti cyanjye, nta mwanya na muto ushobora kubitaho. Naba ndi umuyobozi, naba ndi umuturage usanzwe, umunyarwanda usanzwe, niyo myumvire yanjye. Ubwo rero nzaharanira ko ahariho hose bishoboka, mpereye no ku nshingano nahawe zo kwita kuri urubyiruko rwangiritse, rwahuye n'isanganya ryo kujya mu biyobyabwenge, imyitwarire mibi n'ibindi byose, ariko n'izindi foramu z'abanyarwanda zinyuranye, numva umusanzu wanjye ibitekerezo nawe utanga bigamije kumeza gushyira abanyarwanda ku murongo ugana ejo hazaza heza h'igihugu. ngira ngo twabashimira cyane rwose kandi tubivanye ku mutima kuri uyu mwanya muduhaye. Ni umwanya mwiza, ngira ngo abakurikiye Inyarwanda TV byanga bikunda hari byinshi cyane bashoboye kunguka bakuye muri iki kiganiro muduhaye. Nahoze mvuga ko burya uyu mwanya mutanze ari ingirakamaro kubera ko kubaka urubyiruko ni ukubaka igihugu. Ubutumwa butanze bwinshi burimo ahangaha n'ubugamije kubaka igihugu no guteza imbere abanyarwanda muri rusange. Mwakoze cyane kuri uyu mwanya muduhaye, nshimira cyane Ivan wadufashije kuri kamera kugira ngo aya mashusho abagereho 5/5. Njye nitwa Vava, iyi ni Inyarwanda TV. Imana ikomeze kubarinda. Namwe Imana ikomeze iteze imbere Inyarwanda TV. Nakoze cyane.